Uzi ko uyu mumama urimo uracuruza imiti y'akabariro n'ibiki byose ari we mugore wa Mucoma. Mwe murimo muramutukira umugabo sha, kandi ari ahangaha. Umugore ari ahangaha, mwe mukamutukira umugabo sha. Ibyo bintu ntabwo ari sawa cyane. Mwahita mutuma uno mubyeyi yiyahura rwose. Ntimukabikore mwuka byaramo. Mama's Beauty Salon ni umugore wa Mucoma, niwe babyaranye, atuye muri Canada, ni nawe ufite buriya bucuruzi bwose. Urumva rero, ntimukamutukire umugabo kandi mwongera kujya kumuhahiraho. Ngo Dumba yagiye muri SMS. Wandika zirebe. Hano hari umuntu, hano hari abantu barimo bararequestinga kuza kuri live, nabashyiraho ntibabashe kuza. Hari abantu bari kuza hano, ariko nabashyiraho ntibabashe kuza. Ah, kanze ndebe. Tiri, ti, ti, tiri, ti, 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 ti. Niko wagikaritasi. Bimeze bite umusa? Ndakubona. Mba ndi ahangaha nanjye nijisha gake gake, natumbagiye akalive. Ibintu by'uburayi mba nkureba. Cyangwa ndi aha nyine ndimo natumbagiye akalive. Hari ukuntu umuntu asigaye yicara, ukicara ukumva nyine ubuzima buranze, ugahita uvuga uti: "Reka mbe nitumbagiriye akalive mvuga amahomvu." Bimeze bite? Yo! Bimeze Yo! Ni samani, urabizi, 5 kuri 5. Ariko umwana like muze yawe yagiye YouTube. Vuga ibindi bintu byinshi cyane, umbwire byinshi. Busa ufite ibibazo bitatu byo kumbaza, ndaba nahagiye. Ufite ibibazo bitatu byo kumbaza, ndahita ngenda kabisa. Oya, uzi ikintu nagiye kukubaza cya mbere? Icyo cya mbere cyo wakishe. Oya, ikintu nagiye kukubaza cya mbere, iyi système mwazanye yo kugira ngo indirimbo mujye muvuga ngo yabuze, ngo irongera agarutse, iyo ni système gato? Iyo uzayibaze bene wabo barabaza bakaritasi. Umusa urazi ko ibyo bintu ntabibarizwamo kabisa, ibintu byo guprankinga Abanyarwanda ni abantu ba mbere nkunda cyane. Ibyo Ariko ntabwo wabonye ko aribyo bibarizwamo. byeze, nk'indirimbo ngo isigaye ibura ngo mu minota 10 igahita igaruka. Wabonye ko bisigaye byareze, ngo indirimbo ngo yabuze, ngo isigaruka. Ah, bro, reka kumva icyo kibazo nacyo kirapfuye. Baza ikindi cya kabiri. Ikibazo kirimo ubugoryi bwinshi cyane. Oya, nta ubugoryi buri mu kandi. Bro, nta kintu kirimo aho ngaho, twakomeza. None se ko ari abahanzi bawe ugira ngo Okay, vuga ikindi cya kabiri. So oya, icyo kibazo buriya nababaye cyane. Buriya nababaye mu buryo bukomeye cyane. Okay, ikibazo cya kabiri. Bizagusaba, urikumva, igihe kingana gute kugira ngo uze muri Muri iki? Reka byihorere. Bibaze, ufite uburenganzira bwo kubaza. Oya. Bibaze, ndagusubiza ikibazo cyose. Ikibazo bizasaba iki ngo nze he? Kugira ngo uze muri 155. 155 ya he? AM. AM bya kigo bita nuza ngo Coach Gael. Y'umukire bita Coach Gael. Naga bro, udatuma nto ku mubyeyi, ndagasa nagasa. Coach Gael, Coach Gael se ni ibiryo? Umusa. Umva nkubwire ikintu kimwe: nujya uvuga n'abakire, jya umenya abakire uvuga abaribo. Abakire baba bicecekeye, biturije. Umukire wemera ninde? Umukire nemera, ikintu gisekeje, umukire nemera ari kuri no live, ahubwo nanze nta nubwo namukubwira, ntabwo ari mu bintu bya showbiz, urumva? Umukire wemera? Umukire wa nya abakire, ureka nkubwire ikintu kimwe: abakire ba nyabo ntabwo baza basakuza mu bintu by'ubugoryi, bro. Ntabwo ari izi nzere zimwirwa musakuza, ibi bicucu byirwa bibigenda bibeshya, mwirwa mubibona buri munsi ahantu hose, bigenda bibeshya, bibeshya, bibeshya. Umukire ufite amafaranga wayakoreye ntabwo agenda abunza innyo ku gasozi nk'uruyuki, nka bya bisazi bya kera bya bindi biri hanze ya toilette, hari ibisazi wahuraga nacyo ugasanga kingana nk'imbeba, urumva? Kirimo gikubita amababa, gisakuza cyane. Abakire bameze gutyo ntabwo tubemera. Coach Gael ntabwo ari umukire. Coach Gael yabonye udufaranga dukeya, ni inkirabuheri, si umukire. Don't ever do that mistake again, ntuzongere gukora ubwo bugoryi. Nyiri Cyo kora kuri level yawe. Umukire wemera ninde? Ku bakire. Njyewe nzi Coach Gael ni imbwa, nta nubwo aravuka, ni umusega, ni inzererezi. Reka nkwereke, sibyo? Coach Bro. Gael bro, ntunatume sho bro, utatuma mvuga no ibintu byinshi cyane. Anyway, baza ikindi, Coach Gael. Oya, buriya bise Coach buriya bise ubu buriya bagusize bise umuntu ufite birangira ubu. Bro, ubu ubwo nkubaze, ubu wese ukomeretsa cyane. Reka ubundi nkubaze, reka nkubaze. Ariko se uretse gatoya, ubundi iyo wifashe ukavuga ngo uriya mutipe ngo ni umukire, ubu uhereye kuki? Ijambo rikwiye kumuranga ko ari ubutekamitwe, ujya uvuga ngo umutekamitwe Coach Gael, ntukavuge ngo umukire. Coach, abakire baba bacecetse bro, ahubwo uzambwire ngo liste yabo. Uva nkubwire ikintu kimwe, sibyo? Coach Gael. Uva nyine nkubwire ikintu kimwe, sibyo? Tureke kugendera mu bintu byo kuvuga ngo kugendera mu kigare, ngo ibintu byo kuvuga gute, ibintu byabayeho by'abantu baza bagashaka gukasa umuntu n'ibiki byose. Ibikorwa by'uriya mugabo birivugira bro. Yakoze iki? Yubatse Kigali Universe. University ikora iki? Ni ahantu hagiye kujya habera imikino. Ibyo Ahantu bintu nta muntu wigeze anabitekereza muri abo Uretse bakire wowe urimo urambwira. Gatoya, uretse Ariko bakajya gatoya. baza bakakubwira Uretse ngo gato. njyewe ngo Hari njyewe ngo nkunda umukino, abahanzi, uretse njyewe uretse ngo gatoya, nshakira uretse gato. abahanzi ngo ibiraka, Ikibazo. iki n'iki. Nta n'umwe wigeze ashaka gushora muri ubu Ikibazo buzima. Ikibazo Buriya mbabaye cyane. Ikibazo ugendera mu kigare. Ntabwo bagomba kugendera mu kigare bwana. Tuza nkubaze gato. Kigali University azabera iki? Ni igiki? Kigali Ni ibiki? Universe hazajya habera ibikorwa byinshi cyane, birimo siporo, birimo imikino itandukanye, birimo ibitaramo by'abahanzi, uri kumva? Uwo niwe muntu twari dukeneye muri Uretse siporo. gatoya, uretse gatoya, reka gusimbagurika, urimo urasimbagurika. Uretse nkwibariza ibibazo. Hazajya habera imyidagaduro. Reka nkwibarize ibibazo. Iyo uvuga ngo umukire, iyo umukire, ndashaka kubaza: Kigali University ni iki? Igamije iki? Izakora iki? Ni ibiki, ni ibiki? Ni inzu Ndetse ibyo ngibyo ni ubihuze inzu. n'ubukire. Ni inzu. Abo mwari mukeneye ari benshi, na nyina wa Mbogo natwe tumukeneye ngo twisekere. Oya, reka kuvanga. Hari abantu tuba dukeneye ngo duseke. Bivuga ngo uwo mwari mumukeneye, buretse gato. Banza uze hano, urambwira ngo mwari mumukeneye mu biki? Icya mbere cyo, ntukora Twari siporo. tumukeneye Wari nk'urubyiruko. umukeneye nkande? Wowe ukora siporo, reba inda ufite ukuntu ingana. Oya, reka ibyo ngibyo byo kubizana muri Uri blague. umuhanzi, uri Tubifate au sérieux. Uretse. Tubifate au sérieux, mbabona, tubifate au sérieux. Niba tugiye gufata au sérieux, ni uku nguku dikati. Nyine iyo uvuga bro, nta nubwo nshaka kongera kuvuga ibintu byinshi cyane. Uvuga ngo uriya mutipe ni umukire man, abakire bahari, abakire baba bacecetse. Nyine reka tubyere, wenda reka ibyo ngibyo ubukire tuba tubyibone. Ijambo ry'ubukire rwose urivaneho. Vuga ati ni inzererezi ishaka kwigaragaza, urumva? Nuko maze ukubaka ikintu cy'imyidagaduro ku rubyiruko, abasheshe akanguhe n'ibiki Ngo byose. kubaka se? Ndimbati ntafite akabari ka mbere aho bita munuza? Ndimo ndavuga Na Ndimbati yarubatse ndimo man. Ndavuga ibifasha abaturage, ibifasha urubyiruko kubona akazi no kugira gute, ukazanamo ibintu nk'ibyo bya Ndimbati mwana. Hari ibintu njyewe Ngo gufasha abaturage no ese buretse nga Jay, reka nkubaze. Ibyo bintu yubatse bizafasha iki umuturage? Umuturage wibereye hariya hasi n'ibiki byose bisanzwe. Umuturage uri Wowe musobanurire, bizafasha Buretse bizafasha gato, buretse gato. Umuturage uri Kantarange utabashije kuba wenda yagera aho ngaho, ariko arabasha kuza kurebera kuri televiziyo, urumva, akareba ati ahantu runaka muri Kigali Universe habereyemo ino mikino gutya na gutya, byagenze gutya, bikamufasha. Umva nkubwire rero wa Ariko mungu. urubyiruko rugenzi rwacu Muhungu ruzabona wanjye, akazi. Muhungu wanjye, umva hano nkubwire, nongere ngusubiremo. Nta bintu by'i Kigali by'iki, ntuzongere gusakuza ngo abakire. Abakire ntago bazi bro. Oya, ntabwo Iyo uvuze ibyo ushaka ko tuvuga ko bintu, ntabwo iyo ushaka uvuze ko gutyo, tuvuga kuri icyo kintu uvuze kandi aricyo gutyo nyamukuru. None se abantu bari hejuru y'abakire nk'inshuro 5 wabita iki? Ariko uzi uretse gato nkubwire, uzi kugira ngo umuntu yisacrifiye amafaranga ye, Nyine amara arimo ari kuyisacrifiya, Umva nkubwire ayashore rero mu umva myidagaduro. nkubwire rero ikintu utari uzi. Wamaze kucyica. Iyo utangiye kuvuga ngo umuntu yisacrifiye, uwo ntabwo ari umukire. Abakire ntabwo bisacrifiya bro, abakire baba Ujye gufata amafaranga ukayashora Bro. mu bintu. Uri kumva, ukayashora mu bijyanye sacrifice uba ukoze bro, uri kumva? Oya, Iyo umva nkubwire, abakire bara bro, abakire narababonye. So ntuzongere kumbwira ngo iranzererezi ni umukire, kuko uriya ntabwo ari umukire. Nyine nakubwiye ngo ujye mbwira umukire wowe. Abakire baba bacecetse, nta nubwo nakubwira. Nkubwira uwo ari we. Umukire si abakire bose, mubwire ndeka. Ah, urakoze cyane, umbwire nde nyine, ni kuko nawe Kuko none ikintu gisekeje, abakire bari live. We Kuko Nyine umukire ntabwo uzamusanga arimo abunza imyo nk'isazi Dumba niwe. Ninde? Dumba niwe mukire se. Ese man, wagerageza basi gusa. Hano reka umva nkubwire. Uriya musore kuzi ko yitemera ibiti muri Amerika, 12 y'amadolari y'amanyaka, nta nubwo ari amanyamerika, ari Nyine amanyakanada. Uretse gato Wamuretse. Uretse gato nkubwire ukuri, sibyo? Ikintu kimwe ngewe nshaka kuzagukorera ni iki ngiki, uri kumva? Ngewe ngiye Ese ubundi reka nze gukora nkubaze, byose. reka nze nkubaze, iriya nzererezi yahindutse umukire wawe gute? Ngewe ikintu banza unyumve. Oya, yabaye umukire wawe gute? Uretse gato nyine nkubwire. Bakene rwose, ibibazo byanyu rwose muzabiduteza isi yose. Uretse gato. Yahindutse umukire wawe nkubwire rero, ikintu ngiye gukorera, sibyo, Ngemereye imbere y'Abanyarwanda, umuntu bita Dikati, sibyo, ngiye kugukoresha ibishoboka byose nkubonere tike ikujyana muri cruise, urikumva, ukaba mu bwato nibura mu gihe kingana n'amezi 3, wagaruka ukaza muri Kigali Universe, ukaza kureba imikino izaba irimo irahabera, warangiza, uri kumva, ugatembera igihugu cyose cy'u Rwanda. Ibyo byose kandi bizakorwa n'umukire. Noneho wongere ugende wicare umenye akamaro ko gushora mu myidagaduro, nawe wenda uzagenda ubyigisha abandi. Hari igihe ushobora Uretse wenda gato, uretse mbanze ngusubize, Uri kumva, ushobora kubifata showbiz. Umusaza, umva nkubwire, kera nari nzi ko uzi gutebya. Oya, ntabwo gutebya. Ariko nibwo bwa Urafata urafata mize umuntu mbona ufata miliyari nta ebyiri, nubwo miliyari uri ebyiri, komeke, uri joker, bro. Miliyari 2 akazishora Uri joker. Akazishora Uri joker, like the biggest joker mu makarita kabisa. Njyewe ngo nzagende ngire ntego nk'iki, ariko musa Musa, uzi ko neza neza kwe. Inzererezi ngo girede. Muri cruise nawe, muri cruise. Uri joker. Amezi 3 mu bwato. Uri joker, nta nubwo uri comedy, uri Oya. joker. Amezi 3 mu bwato, bro. Ego mwana, ugira ngo afate miliyari 2 azishore mu myidagaduro. Ni agashore ibyo ntavuze. Uzi rwose. Erega dore se Badrama ntabwo ari umugabo. Musa asigaye oya, None se babarira. Ubu Badrama asigaye acuruza amasosi muri Arizona ari uko yiyanze. Asigaye acuruza inyama z'ihene muri Arizona ari uko yiyanze. Ntiyari umukire? Ntiyakuraga amamodoka muri Uganda? Iyi filimi twarayibonye n'ukuntu irangira. The Band turamuzi. Umva nyine nkubwire. Ntukaze ujya kunyi, bro, genda bakugire ngo ufite Uretse abasore. Wenda uretse gato, uretse wenda abantu b'abapadiri kera bajyaga baza bagashinga ibigo byitwa ngo za centre de jeunes na za maison de jeunes, sibyo? Umva umusa, umva nkubwire, iyi filimi turayizi n'ukuntu The Band apfa turabizi, urumva? Uri umwe mu Twarababonye. bantu bumva Ntabwo Badrama yaguze imodoka ya miliyoni 160 yo gukora ngo Goma Goma ye ku giti cye. Ntabwo ubuse ntarimo gukaraga amasosi muri Arizona. Cari na nina ari mu gikoni arimo asimbiza intuzi indagara. So umunsi izi filimi turazizi. Abakire bawe rero, level zanyuma muri Uburyo izo level, abakire banjye nzi ntabwo bari kuri level y'ino mu Kayitasi yatekaga imitwe mu Ku buryo se wumva ko gushora mu myidagaduro nyarwanda umuntu aba agiye guhomba? Ku buryo wumva ko nyine umuntu washoye mu myidagaduro nyarwanda aba agiye Uretse kuvuga ngo uburyo numva ko umuntu washoye mu myidagaduro agiye guhomba, nawe arabizi ko yamaze guhomba. Uzamubaze umukire wawe. Guhomba kandi tutaratangira. Yamaze guhomba, si uguhomba Kandi gusa. Umva nkubwire, ntabwo ari ugomba gusa, ahubwo azahomba neza cyane. Noneho uzabyibona mu minsi mike cyane. Uba nkubwize ukuri, uriya ni umunyabwenge, afite abantu Umusa baba none se baba barize umva nkubwire business, ikintu bakaza kimwe. bakiga business ukuntu imeze byose fresh. Umva Hariya nta nkubwire kintu ikintu kimwe. Ahubwo Umva nkubwire hari abandi ikintu bantu kimwe. batajyaga bumva ko field y'imyidagaduro nayo ishobora kubonekamo amafaranga. Amafaranga ngaha mwayavanye hehe? Amafaranga azavana mu Kayitasi. Azayavana hehe? Hehe? Mu myidagaduro. Hemi aka kanya, ese tujye mu mibare ma, tureke ibintu by'ubugambo n'ibiki byose, tujye mu mibare. Uramusenze, amafaranga azayavana he? Mbwira ikintu. Reka Mbwira nkubwire ikintu. rero ukuntu bimeze. Basi reka nze nkubwire, imyaka ingahe uretse guspendinga gusa, ikindi kintu winjize ni iki? Nyine baretse gato nkubwire ukuntu bimeze mu Amafaranga myidagaduro. mufite yayahe? Uretse gato nyine nkubwire ukuntu bimeze mu myidagaduro, ukuntu haboneka amafaranga. Urabona nka hariya bubatse iriya sa, uretse gato, nk'hariya bubatse iriya salle, byonyine ubwabyo, kugira ngo umuntu aze akubwire uti: "Ndashaka ko banner yanjye muyishyira hano," mu gihe agiye gukina ama ekipe runaka, uri kumva, ni amafaranga aba agomba kuguhera. Abantu mwize economy mu nyumvire ino mibare. Babagire bafate agakayi n'agakaramu Abantu twandike. mwize economy mu nyumvire ino mibare. Babagire bafate Banner agakayi bashyira banner n'agakaramu. Banner uzi amafaranga bashyiraho banner kuri website y'Inyarwanda cyangwa se Igihe? Ntabwo turimo turavuga banner za kuri website, bro. Wajya Turimo turavuga banner. Uretse. Bro, waje Gahita ari ngarike nze nkubaze, ufashe average y'abantu bazajya basura.